Ariko ubu muzehe kwizi koko ariko ubundi aba bana, aba bana baranze barananiye. Nk'ubu bagiye koko, banze kwiga, sinzi aho bagiye. Sinahise tukajya kwirebera filimi. Reka, nta kureba filime za mu gitondo, ahubwo Elimine, jya kuzana ya makarita aba ariyo twikinira. Amakarita muyabitse hehe? Rukuba nkoko. Ye papa. Ko ubundi nk'ubu ngubu muba mwagiye akaba abana. Kariza we! Karame papa. Muze mukongo, muze mujya kwica cyangwa mujya gushaka akazi. Mwabaye iburumba koko, muveyo hano. Papa, ko twumva yarakayera? Mwibigize aha ngaha. Ibintu agiye kutubwira. Niko kare. Ndakumva. Ubu ni ryari? Ese si mu ma 2:00? Niko rukubamo. Karame papa. Ibi nabyo birakabije. Niko rukubamo, ubu ni saa ingahe? Kwiga byarabananiye, akazi kose mwarakanze, Ibintu byose mwabifashe na rije. Ubu ngiye kubohereza mu kiyede. Rutagayisasa arimo aratanga akazi hariya hirya, arimo arubakisha. Mujye gukora ikiyede, ugende mu mwaka akazi, arimo arubakisha. Kwiga byaranze. Njye ntabwo nzabarira gutya gusa. Pa, nanjye nzajya mu kiyede. Ugomba kujya kugikora ko wanze kwiga se. Urugomo rwanyu ndaruhazi. Papa, ngewe rwose ntabwo nabasha ikiyede. Kuba nkoko agomba kujyayo na Elimine, ngewe nzajya nsigara mbatekeye. Ariko ubwo murabona ibyo nabishobora koko? Ariko nk'ubu ngubu ngewe muzehe kwizi ndashaje. Ubu ari ugukoropa ntimwakoropye, ari ugukubura ntimwakubuye. Rukuba nkoko we aba yabyutse ajya kwirwa, ajya kuzerera, wagikubita buno umuheto. Papa, uduhamagaye, nanjye ibyo nababwiraga. Uzi ukuntu inzu isa, ntahawe no kuyikubura na gato. Uzi ukuntu imeze? Bazagerayo n'ibyanga ibyanze bikunze, bagomba kujya mu kiyede. Dada, uzi igihe yataye uriya muhungu wawe? Yatashye nijoro avuye kunywa inzoga, ari kumwe na wa mukobwa w'umuturanyi, none ari gusakuza ngo ntabwo twakora byose, usigaye utahasangaye. Papa yabikajije da, mureke tujye gushaka akazi. Ndavuze ngo mumve imbere mwese, mumvire hano mugende, buri wese ajye gushaka amafaranga. Yakora ikiyedi, yajya kuvoma, yararira igipangu cy'umukire, nta muntu n'umwe uzongera kujya iwanjye atazanye amafaranga. Mugende, mugere vuba, mugende mujye mu kiyedi, muhaguruka mugende, toka hute we, uvaga toka mune mwagiye mwese. Ariko ubu abana nabyaye bose barananiye, baza bajya buri munsi, buri munsi, buri munsi. Muzehe ku izina uzabahahira. Mugende mujye mu kazi mwese, mugire vuba, babone mwese mwagiye, ntagire n'umwe ungaruka mu maso. Ariko bashiki banjye, ikiyede tukijyemo nk'uko papa yabivugaga cyangwa tukihorere? Turakijyamo ikiyede, tutakigiyemo noneho papa yatwita. Ahubwo njye sinzi ko biriya bintu mbibasha. Yewe, ngenda ndabona tugomba kujya. Ahubwo igitiyo kiri he? Ubure gushaka ibitiyo tukagenda, ahubwo se turaba twakabonye? Ariko mushiki wanjye, numvishije papa ambwira ngo kwa Rutagayisaso ngo hari ikiyede. Kirahari, ariko hari agakobwa nimba kaduha akazi simbizi, ariko muze tujye gupima amahirwe. Arakaduha, tugende ubwo. Tujye turi bwamutera amasomo akaduha. Aha iby'ubu ni danger. Ariko mana we, ubu ngubu koko, ubu ngubu ubu inzu yubakwa n'umufundi umwe koko, n'umuyede umwe? Ubu ibi bintu nzabibasha koko? Mana yanjye, njyemba mbona naza ubu ngubu koko ibi bintu, mana we, ngenda ndabona nzinjira no mu cyaro, kuko iyi Kigali irananiye. Umuntu arakora koko, yamara gukora, ubu ngubu inzu yubakwa n'umufundi umwe n'umuyede umwe? Uyu mugapita nawe mbabona nazi, mbabona nazi. Nta mafaranga karekura, nta kintu. Ah, reka nze njye kureba bariya abakozi nasizemo hariya. Ndabona amasaha yegereje na bosi ndabona amusize muri kiriya kimodoka. Reka nze njye kureba, ntusanga bivumbuye. Ntawamenya iby'abakozi b'iki gihe. Reka nze njye kureba iby'abakozi b'iki gihe uko bimeze. Ese akazi naguhaye ntabwo urakurangiza wowe? Akazi naguhaye, akazi naguhaye ntabwo uragasoza. Ariko se mabuja, wowe urabona koko nta kuruhuka ntaki? Nzajya nterura amabuye, nterure n'imicanga koko? Akazi niko waje usaba kunyumva neza. Niba kakunaniye umbwire nangaje abandi utaha, kunyumva. Nese mabuja, niba niko naje nsaba ubu ngubu bwo kureba umufundi umwe n'umuyede umwe koko, iyo nzu yazuzura vuba? Woza abantu bashaka akazi bari hanze baba bifuza akazi nk'aka ngaka bakabuze. Nta kundi nyine mabuja, ariko nyine umushahara nyine muduhemba makeya nyine, nta kundi. None se nyine niyo nabona ntaye ibigori nkataha n'izo saa sita, nta kibazo. Ubwo nyine kanemere nkore. Terura ujyane umucanga nyine ushyire ujye gupompa, sawa? Mwebwe bite byanyu ko muza mwirunda mu kazi? Bimeze bite? Mabuja, turashaka akazi. Ushaka akazi? Mabuja, dushaka akazi pe. Ihangane ukaduhe, ni ukuri papa yatwirukanye, ihangane uduhe akazi. Ubu nkawe koko ufite imbaraga zo guterura ihene koko? Ndebereye imyenda uba wazanye mu kazi. Ubundi wowe bimeze bite? Mabuja, ihene nayishobora. Intoki imyenda niyo ikoresha, y'amaboko niyo akora. Nta mbaraga ufite. Iriya hene nayiterura. Reka, iriho reka. n'amabuye 10. Reka reka, wowe nta mbaraga ufite. Byibuze nk'uyu musore biragaragara ko afite imbaraga. Mwebwe ngo murashaka akazi, mbabureho ubwo mumve mu maso. Mabuja, ni ukuri tubabara uduha akazi. Nubwo tutabasha ihene, ariko igikarayi cyo turagishoboye rwose. Ihangane pe. Ibyo nababwiye mwabyumvishe mwa bakobwa mwe? Ahubwo mumvire mishatse. Amara akazi kawe mabuja, ntabwo tubura kubyabona uko watwimye. N'ubundi nari ngatangaye, reka njye gushakira ahandi. Ese mabuja, ako kazi tugiye kugakora gute? Nta kibazo, busanze nyine kadogo hariya mube mukorana, ndaza kukubwira ibirakurikiraho nyuma. Ariko buriya mabuja uranabizi, nkwerekeze akazi ndagashoboye. Akazi ni ibintu byangerega. Kaze nkore cyane nkwereke akazi mabuja. Ariko buriya akazi rwose, akazi ndagashoboye nubwo kavuna, ariko kaze nkore mu kanya. Nabonye papa yanyirukanye rino joro ngo nta muntu uzongera ngo gutaha mu rugo ngo atazanye amafaranga. Aha ugakora akazi sha vuba, abantu uhagaze sinzi kuri bwahembwe. Yarutaga isaso we, napatanye neza iriya taje ndayujuje ko mfite gapita mwiza se ufite amahane. Nta munsi niba n'abakozi yangaje arambwira buriya aze mushakishe kuri telefoni muvugishe mubwire aze rwose tuba tunaganira, kamubaze ukuntu ibintu bimeze, aze angereho tubipange. Simana se ngure umva gapita we, nagushakaga, nyaruka nyaruka tuvugane. Bite? Bosi, wiriwe? Wiriwe neza gapita, akazi kagenze neza? Kagenze neza nuko. Ko watinze kuza kureba hano? Impamvu natinze kuza kukura, uno munsi twagize akazi kenshi. Ese gapita, ni abandi bakozi bangaje uyu munsi? Abakozi ntabwo babuze kuza, gusa haje umwe nyine niwe wansabye akazi. Abandi nabonye nyine baza, nabonye nta kazi bashoboye, niyo mpamvu rero nakiriye umwe mu kazi. Ejo uzagerageze ushyiremo benshi, nshake iriya nzira irangira vuba cyane. Dushyiremo bake nyine bafite umumaro rwose, apana gushyiramo ingezamirongo mu kazi. Wumva se shaka gapi, niyo cyatumye nawe muhitamo mu ba gapita rwose twatuze mwakazi sha, ndakwizera sha, uyu ni umwana mwiza cyane. Nzagerageza bosi. Bashaka ngo bajye kureba abakozi, nawe ndebe ukuntu naringaniza hano hantu neza. Sawa bosi. Sawa, jya mu kazi sha. Nanjye kasigaye indwara n'ibindi.